Isa Shimwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu, Imana ibaho umugisha. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, ndabasaba mbinginga cyane kugira ngo uyu mwanya muhe agaciro cyane, kandi musenge Imana cyane kugira ngo ibafashe, kugira ngo amagambo yayo yateguye, kugira ngo abagire umumaro, nibyo mbasaba mu izina rya Yesu. Dusenge Imana. Turagushimye cyane data mwiza izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugushimiye urukundo rwawe dukunda rwatumye utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umunyabyaha wese yongere yiyungwe n'Imana binyuze muri wowe izina ryawe rihabwa icyubahiro. Reka muri aya masaha ubwo duhaye umwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe, reka imitima y'ubwoko bwawe uyirehereze kuba imbere yawe. Kandi n'umugaraga ugiye kuvuga ijambo ryawe ntaba ari njyewe ahubwo ari imbaraga yawe. Ibyo nibyo ngusabye nizeye mu izina rya Yesu. Murakoze cyane nshuti bavandimwe, uyu munsi tugiye kwigana icyigisho gifite umutwe uvuga ngo kubaturwa ni igisubizo gitangwa na Yesu gusa. Kubaturwa ni igisubizo gitangwa na Yesu gusa. Mu by'ukuri aya magambo arakomeye cyane, niyo mpamvu ninginga umuntu wese uduteze amatwi kugira ngo yinginge Imana mu mutima, kugira ngo aya magambo Imana yamuhishurire kandi yamusobanurire. Kuko umunsi wa none abantu benshi, abantu batandukanye bari mu bubata ariko ntabwo abizi ko babaswe, ndetse hari abantu benshi bajya bagerageza rwose kugira ngo barebe ko bakwigobotora imirungu ibafashe ariko byarananiranye. Rero reka mugenzi wanjye, mu gihe tugiye kwigana iki cyigisho, winginga Imana cyane kugira ngo igufashe mu gihe ku iherero ry'iki cyigisho nitugisoza, ahari nubona hari ibintu byakubase kandi bikaba byakunaniye kubikurwaho, winginga Imana cyane kugira ngo ibashe kwikubaturaho. Tugiye kubanza turebe isomo riboneka mu itangiriro igice cya mbere mu murongo wa 26 ndetse no mu murongo wa 27. Reka dusome tugeho twese. Imana iravuga iti, tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe, batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikuruka hasi cyose. Aya magambo ni amagambo akomeye cyane, kuko ni amagambo ashaka atwereka uburyo cy'Imana yaremye umuntu mu ishusho yayo ndetse ikamurema rwose atunganye. Ndetse ugeze ku murongo wa 27 haravuga ngo umugabo n'umugore niko Imana yabaremye, bose yabaremye mu ishusho yayo. Iki ni ikintu rero kitwereka uburyo umuntu yaremye atunganye. Ariko iyo tugeze hepfo ku murongo ku gice cya kabiri, ku murongo wa 7 hari amagambo avuga ngo Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekeramo mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Imana imaze kurema Adamu imuhumekera umwuka wo mu mazuru, ndetse rwo Adamu ahinduka ubugingo buzima. Nayo mpamvu yaducyo kwa dusonye ku murongo wa 15 hari amagambo iyo ababaje cyane. Iyo turebye uburyo cy'umuntu Imana mu itangiriro yararemye umuntu, ariko mu iherezo ryabyo uraza kureba uburyo cy'umuntu ubwo butungane yaze kubuhindanya biturutse mu kugomera amategeko y'Imana. Ku murongo wa 15 Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urye imbuto zacyo uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Aya magambo arababaje nshuti bavandimwe. Igihe Adamu yari amaze kuremwa mu ishusho y'Imana, ntabwo byarekeye aho ngaho. Imana imaze kumurema imujyana mu ngo bya Edeni, iramubwira ati ibiti byose byo muri iyi ngobyi wemere kubirya, ariko igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi ntuzakirye, kuko umunsi wakiriye no gupfa uzapfa. Ibi birababaje cyane, kuko iyo turebye Adamu igihe n'ubundi yari amaze kurambura ikiganza amaze kurya ku giti Imana yamubujije, iyo dusomye mu gitabo cy'inama z'Imana muri iyi minsi tubona yuko Adamu yaraye apfuye. Ariko urukundo rw'Imana ntabwo rwigeye rujya kure ya Adamu. Niyo mpamvu mwibuka ko turimo kwiga icyigisho kivuga ngo kubaturwa ni igisubizo gitangwa na Yesu gusa.
kubaturwa ni igisubizo gitangwa na Yesu gusa. Reka tubanze turebe amagambo ari mu gitabo cyo kugana Yesu kuri page yaho ya 12, hari amagambo akomeye cyane nshaka kugira ngo nawe twumve, ndetse turebe umugambi inama agakiza, impamvu inama agakiza yabayeho. Nta kindi cyari ukugira ngo bene Adamu twese twavukiye mu bubata bw'icyaha tubaturwe muri ubwo bubata. Niyo mpamvu ikintu gikomeye cyane ni ukugira ngo dusobanukirwe, mbese mugenzi wanjye warabatuwe? Ese uracyari mu bubata? Ese urashaka kubaturwa? Reka turebe kuri page ya 12 mu gitabo cyo kugana Yesu, hari amagambo avuga ngo mbere umuntu akiremwa yari yarahawe imico myiza n'umutima uhuguka, nta nenge yari afite, kandi yakiraga hamwe n'Imana. Ibyo yatekerezaga byari imbonera, kandi ibyo yagamije byareraga. Ariko kutumvira niko kwatumye imbaraga ze zishira, maze kwikunda gusimbura urukundo yakundaga Imana. Nguko uko umuntu yaremwe mu isho y'Imana, yarahuje n'Imana ijana ku ijana, rwose ima Adamu yarahuje n'Imana. Mwibuke yuko igihe Imana yari imaze kumurema, yamuremye nyuma yuko yemye ibintu byose, ariko arangije Imana imushyira mu ngo bya Edeni, kugira Adamu afatanya n'Imana ku murimo wo kwita inyamaswa. Afata iyo usomye mu gitabo cy'inama z'Imana babikwereka neza, igihe Adamu Imana yari imaze kumushyira muri Edeni, yamweretse ibintu byose Imana yaramaze kurema, Imana yangiza mu imuha ububasha mugati, nuko rero Adamu ngaho byita amazina. Adamu aratangira byita amazina, abyita amazina, buri nyamaswa yita izina ryayo, kandi Imana ikavivuka avuga ati rero nanjye niko nagomba kubikora. Niyo mpamvu nigihe ku gice cya gatatu igihe Imana yaramaze kumuremera umufasha umukwiriye, Adamu niho wamwise umugore, aravuga ati uyu ni umugore, azitwa umugore kuko yakuye mu mugabo. Adamu yarahuje n'Imana ijana ku ijana. Ariko mwumve ikintu kibabaje, umutima we udeburwa n'ibicumuro bituma abura uko yakwitsindishiriza ubwe ngo aneshe ibibi, aba imbohe ya Satani. Kandi rero yajyaga kugumya kubeyo iteka iyo Imana itamugoboka ngo imuhagarareho, imuhagarareho. Imigambi y'umushukanyi yari iyo kugwabiza inama Imana yari ifitiye umuntu ikimurema. Umugambi wa Satani byari ukugwabiza urukundo, byari ukugwabiza inama Imana yari ifitiye umuntu ikimurema. Kuko umugambi w'inama agakiza byari ukurema umuntu mu ishusho y'Imana. Rero umugambi wa Satani byari uguhindanya ishusho y'umuntu kugira ngo umuntu agende amanuka agere hasi cyane, ndetse ahinduke nka Satani. Nayo mpamvu iyo usomye kino cyigisho bagume badusobanura neza icyatumye Satani yuzuza isi agahinda n'umuze, kwari ukugira ngo abihereze ku Mana ngo niyo yabiremye. Abantu bataracumura buzuraga n'uwo ubutunzi bwose bw'ubwenge no kumenya bagahishwemo. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ng'abantu bataracumura buzuzaga n'Imana, ibintu byose bahuzaga n'Imana, arega n'ubundi n'uwo mugambi Imana yari ifitiye umuntu byari ukugira ngo umuntu ahora yuzuza yahora yuzura n'Imana. Ariko umugambi wa Satani muzi ko n'ubundi uwo uhereye mbere na mbere hose yigometse ku Mana, yigomeka ku Mana kugeza igihe rero, kuko icyaha kitagomba kuba mu ijuru, Imana nta kindi yagombaga gukora mu butabera bw'Imana irakimanura kiba mu isi. Niyo mpamvu mugenzi wanjye utekereze neza, ndagira ngo musabe utekereze uruhande uhagazemo. Ese urimbata? Ese nimba umaze gusobanukirwa kuri imbata witeguye kubaturwa? Igisubizo cyo kubaturwa kiri buboneke kuri Yesu gusa. Reka turebe andi magambo aboneka mu gitabo cy'inama z'Imana muri iyi minsi kuri page 20. Kuri page 21 ni igitabo cyanditswe n'umujakazi w'Imana Ena White. Naho ndagira ngo dutekereze neza kongiye turebe urukundo rw'Imana yari ifitiye umuntu, ndetse turebe uburyo umuntu yatandukanye n'Imana, ndetse nyuma yaho ndabizi neza ko Imana iri buduhishure ibanga ryo kubaturwa muri ubwo bubata twavukiyemo. Page ya 21 hari amagambo avuga ngo agahinda kabaye kenshi mu ijuru bamaze kumenya ko umuntu yazimiye, kandi ko isi Imana yari yaremye izuzuramo abantu bapfa baciraho iteka ryo kubabara, kurwara no gupfa, kandi ko nta buryo bwo gukira kuwacumuye.
umuryango wose wa Adamu wagombaga gupfa. Umuryango wose wa Adamu wagombaga gupfa. Nitegereza Yesu w'igikundiro, mbona mu maso ye harabagirana impuhwe n'agahinda. Bidatinze mbona yegera umucyo urabagirana cyane ugosese. Marayika twari kumwe arambwira ati, buri yaraje inama na se biherereye. Abamarayika bari bafite amatsiko igihe Yesu yari akihereranye na se, akingirizwa gatatu n'umucyo w'ubwiza wagotaga se, maze ubwa gatatu ava kuri se aragaragara. Mu maso he hari amahoro, ari nta magorwa no gushidikanya biharangwa, harabagirana ineza n'ubwiza bitavugwa. Aya magambo ni ukuri, muyumve neza kandi muyatekereze neza. Uri ni ikintu kirimo kutugaragaza urukundo rw'Imana. Izi nshuresha tu Yesu arimo kugaragara imbere ya se, yari arimo yingingira inyokomuntu yari amaze gutandukana n'Imana, kugira ngo Imana Data imuhereze uburenganzira bwo kuza gucungura umunyabyaha. Niyo mpamvu kubaturwa ni igisubizo gitangwa na Yesu gusa. Abamarayika bose bari bategerezanyiza amatsiko ngo mbese Yesu ni iki yagisubiza ari buvane imbere ya Data wa twese. Ariko Yesu ku nshuro ya gatatu azana umunezero bitewe n'uko Imana Data yari imaze kumwemerera, irambwira ati noneho genda ucungure umuntu. Noneho amenyesha ingabo zo mu ijuru yuko abantu bazimiye baciriwe icyanzu cyo gukira. Amena. Ababwira ko yinginze se akamwemera gutanga ubugingo bwe ku bwa benshi, kugira ngo iteka ry'urupfu aryishyireho, ngo muri we abariho abantu babonera kubabarirwa, ngo ku bw'amaraso ye no kumvira amategeko y'Imana babashe gushimwa n'Imana, bagarurwe muri wa murima mwiza, barye ku mbuto z'igiti cy'ubugingo. Ngicyo urukundo rwa Yesu umugambi wabyo. Mwibuke neza yuko igihe Adamu yari amaze gucumura, nta kindi ubutabazi bw'Imana bwakoze, kuko Satani yari afite umugambi ukomeye cyane wo kugira ngo Adamu wamaze gucumura, amaze gutandukana n'Imana rwose, Satani yari afite umugambi ukomeye cyane kugira ngo Adamu azarambure ikiganza arye ku giti cy'ubugingo, nuko Adamu aramire mu byaha by'iteka ryose. Ariko kubw'urukundo rw'Imana ikunda umunyabyaha, Imana yohereza abamarayika bayo muri gitabo kuri iki cyigisho mu nama z'Imana muri iyi minsi barabivuze, yohereza marayika wayo aragenda ahagarara ku giti cy'ubugingo, afata inkota yaka umuriro kugira ngo Adamu adatinyuka, akarambura ikiganza agasoroma ku giti cy'ubugingo agapfa by'iteka ryose. Dushime Yesu ko igisubizo cyo kubaturwa kiri muri Yesu gusa. Niyo mpamvu nshuti bavandimwe turimo tukiga kino cyigisho, nongere mbasabe cyane kugira ngo mubitekerezeho neza. Nubwo turimo kubona ububata twashyizwemo na Adamu, ariko twibuke neza yuko hari n'ubundi bubata, nubwo tutarabivugaho cyane, hari n'ubundi bubata bw'abantu bigeze gusobanukirwa n'urukundo rw'Imana, ubwo bubata bakabwinjiramo binyuze muri Satani. Aho nawe waba waragiriye amahirwe kuri Yesu, ndetse rwose binyuze muri Yesu, binyuze mu gitambo cya Kristo, birashoboka ko waba warababariwe ibyaha, ariko umunsi wa none hakaba ari ibintu n'ubundi byakubase. Nta handi hari igisubizo, ni kuri Yesu gusa. Mpamvu iyo dusomye mu Baheburayo hari amagambo akomeye cyane, ngerega n'ubundi hatabonetse kumeneka amaraso kubarirwa ibyaha ntabwo kwaboneka. Muri Yesu wenyine niho hariho kubabarirwa ibyaha. Nubwo waba warabaswe n'umujinya, nubwo waba warabashwe no kunywa itabi, nubwo waba warabashwe no kunywa inzoga, nubwo waba warabashwe n'inzangano, ibyo byose ugashaka kubwigobotora ukabyanga, ariko najya nkubwira ukuri ntago wabyibonamo, kuko muri we nta mbaraga ufite yabyigobotora. Usibye kuri Yesu wenyine niho hari igisubizo. Mperutswe kubazwa n'umuntu ikibazo gikomeye cyane, arambwira ngo ko maze imyaka irenga itanu narihanye rwose, kandi nkaba nagiranye amasezerano n'Imana, ndetse igihe yambabaraga rwose yampaye amasezerano yuko nazongera gukora ibyaha, none umunsi wa none uko ndi nkikora ibyaha. Nshuti yanjye, nawe waba ufite ikibazo kimeze gutyo, nta handi hari igisubizo ni kuri Yesu. Ibyo turigiye kubireba neza, hari ububata Adamu yagiyemo abwishyizemo,
hari n'ububata twavukemo bene Adamu twese. Kuko iyo dusomye mu Baroma ibice bitanu umurongo wa 12 hari amagambo avuga ngo Yesu yaturokoye iteka ryazanywe n'igicumuro cya Adamu. Kuko bimeze bityo, nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanywa n'ibyaha, niko urupfu rugira ku bantu bose kuko bose bakoze ibyaha. Bivuze ngo abantu twese twavukiye muri Adamu wacumuye, twese twavutse turi imbata. Niyo mpamvu wihingamo ibyiza ukabibura, ntabyo wabona, kuko bene Adamu twese abavukiye muri Adamu wacumuye nuko twavutse. Nta handi hari igisubizo, ni kuri Yesu. Niyo mpamvu umugaragu w'Imana Pawulo yavuze amagambo akomeye cyane avuga ngo Yesu yaturokoye iteka ryazanywe n'igicumuro cya Adamu. Ni Yesu wenyine wabasha kuturokora iryo teka, naho ubundi hatabaye Yesu urupfu tugendana narwo kandi turi imbata yarwo. Niyo mpamvu dusomye mu Baroma ibice bitaratu mu ngo 23 hari amagambo avuga ngo kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko impano y'Imana n'ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu. Nimba ari ikintu kinejeza cyane muri isaha, nubwo turi mu isaha ikomeye cyane kandi isaha rwose ibabaje, ariko rwo kuba no kuri bamwe ni isaha inejeje, kuko Yesu avuye ku ntebe y'imbabazi. Utagirana ubumwe na Yesu ibyawe byaba birangiriye ahangaha, ariko kubamaze kugirana umushyikirano n'Imana ni isaha inejeje cyane, kuko umunsi ku munsi bahabwa amakuru yo mu ijuru ndetse barazamurwa bakajyanwa mu ijuru. Pawulo niwe uvuze amagambo akomeye cyane ngo yajyanwe mu ijuru rya gatatu. Pawulo yari kumwe n'Imana. Reka twisomere amagambo mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 8 ku murongo waho wa mbere, twongeye turebe amagambo akomeye cyane. Turahasanga igitekerezo cy'umugore. Iyo dusomye ibyanditswe byera batubwira yuko Mariya afite abadayimoni baringwa muteza ubusambanyi, ariko abo ngabo ni ibyanditswe byavuzwe si ukuvuga yuko aribo abadayimoni yari afite bonyine. Wabona yari afite n'abamuteza umujinya, yari afite n'abamuteza ishyari, ariko umunsi umwe yiteguye yuko agiye gucirirwaho iteka yavuye imbere ya Yesu ahaboneye igisubizo. Reka tuhasome mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 8, hari amagambo avuga ngo umugore wafashwe asambana. Yesu ajya ku musozi wa Elayono, azinduka mu museke yongera kujya mu rusengero, abantu bose baza aho ari aricara arabigisha. Ikintu kibabaje kandi giteye agahinda, muri aba bantu bose bari beshe imbere ya Yesu akabigisha, ariko uri ubona nta n'umwe uri buhavane igisubizo, ahubwo Mariya w'i Magadara ni uri buza akahavana igisubizo. Hari harimo abasaza, hari harimo abasore, hari harimo ikiniki, ariko bose uraza urebe bagiye gutangira batanga ibirego imbere ya Yesu. Ariko ikintu kibabaje ni uko bose bagiye gusohoka amara masa, mu gihe Mariya we ari buhasohokane intsinzi. Reka dukumvisha, abanditsi n'abafarisayo bamuzanira umugore bafashe asambana, bamuta hagati. Baramubwira bati mwigisha uyu mugore bamufasha asambana. Nyumvira nawe ngo mwigisha uyu mugore bamufasha asambana, nta nubwo bavuga ko aribo bamufashe, ahubwo barimo kugaragaza ko ari abandi bamufashe. Kandi Mose mu mategeko yadutegetse kwicisha amabuye abakoze batyo, none wowe uravuga ngo iki? Ibyo babivugiye kumugerageza ngo babone uburyo bamurega, ariko Yesu arunama yandikisha urutoki hasi. Bakomeje kumubaza arunamuka arababwira ati muri mwe udafite icyaha aba ari we ubanza kumutera ibuye. Yongera kunama yandika hasi, nabo ngo babibone, nabo babibone batyo ibyaha byabo birabarega, basohoka urusorongo uhereye kubasaza ukageza kuheruka, hasigara Yesu wenyine na wa mugore waruhagaze hagati yabo. Ngo bose basohoka mu rusengero, basigamo Yesu n'uwo mugore. Ariko ikintu kibabaje giteye agahinda ngo uhereye kubasaza wikihagararaho, nubwo hari wakumva ukumva ibyo bitarajya ahagaragara, ariko menye ko dufite Yesu umwami wacu ugenzura mu mutima, kandi rwose nta muntu wamuhisha, kuko nibiri mu rwihisha arabasha kubivumburayo. Nta muntu n'umwe
mubara aho ngaho waruzi yuko mugenzi wowe ndafite ikibazo ariko Yesu giye yunamaga amaze gusoma imitima yabo none uko yandika hasi buri muntu agenda yandika ibyo yakoze byose nuko bose bubitsa imitwe hasi barebye ibyo aho barumirwa nuko barangiza barasohoka baragenda ni ibikorwa bingaho ukorera mu rwisho ariko abantu bakaba batabizi ariko Yesu akababizi abana abana n'umugore warabajengereje mu rugi wawe umugabo wawe waramujengereje abana bajengereje ababyeyi babo muri karite sinakubwira ku murongo wa 10 Yesu arunamuka aramubaza ati wa mugore we babandi bakuregaga bari he nta waguciriye witeka ni ikibazo Yesu arimo kumubaza ati nawe databuja Yesu aramubwira ati nange sinkucire witeka genda ntukongere gukora icyaha Imana yacu ihabwa icyubahiro mu gihe abantu bazanye Maria ndetse rwose bamuzanye ari benshi cyane ndetse sije n'abamuzanye n'abandi basanze Yesu arimo kubigisha abo bose uko bangana gutyo bari biteguye gucira Maria witeka ariko Maria ava imbere ya Yesu ahagiriye umugisha ahava imbere ya Yesu ababariwe ibyaha ava imbere ya Yesu haboneye amahoro yo mu mutima tugere hakurya ku murongo wa 21 hari amagambo avuga ngo ahanurira abantu ko bazapfana ibyaha ni Yohana 18 umurongo wa 21 nuko yongera kubabwira ati ndagenda kandi muzancaka nyamara muzapfana ibyaha byanyu aho njya ntimubasha kujyayo washatse Yesu ataragenda washatse Yesu akiri hafi yawe washatse Yesu akice kunembabaze uyu ni wo munsi wo kwemererwamo kandi ni wo munsi wo gukizwamo ibyaha byacu kujyayo abayuda barabazanya bati mbese aziyahura ko avuga ati aho njya nimubasha kujyayo arababwira ati mwebwe mukomoka hasi ngiye nkomoka hejuru mwebwe muri abiyisi ariko njyewe sinduwiyisi nicyo gitumye mbabwira yuko muzapfana ibyaha byanyu kuko nimutizera ko ndiwe muzapfana ibyaha byanyu nitangazo Yesu arimo gutangaza arimo kuvuga ati nimutizera nimutanyizera muzapfana ibyaha byanyu baramubaza bati urinde Yesu arabasubira ati nduwo nababwiye bwa mbere mfite byinshi byo kubavugaho mbacira urubanza ariko uwantumye n'ukuri nanjye ibyo namwumvanye nibyo mbwira abari mu isi nuko Yesu arababwira ati ubwo muzamanika umwana w'umuntu nibwo bazamenya ko ndiwe kandi ko ari ntacyo nkora ku bwanjye ahubwo yuko uko data yanyigishije ariko mvuga Yesu yarazi ijwi ry'Imana yarazi imvugo y'Imana iyo mvugo niyo Yesu yavugaga kandi uwantumye turi kumwe niyansize njyenyine kuko mpora nkora ibyo ashima nshuti yanjye mbese wowe ubuhamya wabutanga ubu ni Yesu urimo kubutanga kandi iri rembo Yesu yari yatunyuriye muri iri rembo kugira ngo natwe turinyuremo mwibuka yuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo tugere kirenge mu cya Yesu none arimo kuvuga amagambo akomeye avuga cyo abantu benshi baramwizera aya magambo arakomeye nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa banjye nyakuri namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura Yesu wibuke ko yavuze amagambo akomeye cyane bati ningenzira n'ukuri n'ubugingo kandi nawe ujya kwa data ntamujyanye none mba ngo muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura nshuti yanjye ukeneye kumenya ukuri kugira ngo ukuri kukubature ni Yesu wenyine niwe nzira niwe kuri kandi niwe bugingo uwo Yesu rero niwe ukeneye kukubatura baramubaza bati ko turi urubyaro rwa Aburahamu akaba ntago twigeze na hato kuba imbata z'umuntu wese none uvuge iki ko tuzabaturwa ni ikibazo gikomeye cyane nawe ahari wabutekereza yuko utari imbata abo ngabo koko bari igise bari abana ba Aburahamu bari abo mu rubyaro rwa Aburahamu ariko abana ba Aburahamu bose siko ari abana b'Imana Yesu arabasubira ati nukwi ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha imbata niba mu rugo iteka ahubwo mwene nyirarwo niwe urugomamo iteka
nuko umwana abatura muzaba mubatuwe byukuri. Aba bantu baraye imbata z'ibyaha, kuko rwose usibye nubwo batari bizi hubata, ariko bari imbata z'ibyaha, kuko nibyo ngibyo bakuraga, bari bafite umugambi ukomeye no kugira ngo bice Yesu. Icyo ni ikimenyetso cyambe cyagaragaza ko ari imbata nubwo batari babizi bari byiziho. Mbese nshuti yanjye, wowe waba usobanukiwe, waba umaze gusobanukirwa kuri imbata? Kuko Yesu avuze amagambo akomeye cyane ngo umuntu wese ukora ibyaha ni imbata y'ibyaha. Kire mu rwambere rwa Yohana ibice bitatu twumve amagambo umugaragu w'Imana Yohana yanditse, rwatumye twitwa abana b'Imana kandi niko turi. Nicyo gituma abisi batatumenye kuko batayimenye. Nase mucuti yanjye, wowe koko ibi wabihamya, wahamye yuko koko uri umwana w'Imana? Wibuka amagambo tumaze kubona kwiga avuga ngo ukora ibyaha wese ni imbata y'ibyaha. Ndakwinginga cyane kugira ngo uhigemo mu mutima wawe, urebe imibereho ubayemo, urebe ibitekerezo byawe bibogamiye kuri nde, urebe ubwenge bwawe ninde ubufite, urebe mbese nibihe ukora ibyaha bingana iki muri sosiyete, hanyuma ubone kumenya uruhande uhagazemo. Nusanga uri imbata y'ibyaha koko byemerwa na Mwuka w'Imana, winginga Imana iratanga ubufasha, kuko ubufasha bw'Imana buri kuri wowe. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko tuzamera ni kurerekanwa. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Umurongo wa gatatu, kandi ufite ibyo byiringiro muri we yiboneza nk'uko uwaboneye. Nshuti yanjye, wumvishe ibiranga abana b'Imana baribo. Nguwo umugambi w'inama y'agakiza ni ukugira ngo Imana iremo umuntu mu ishusho y'Imana. Umuntu wese ukora icyaha abagomye, kandi cyane nibwo bugome. Muzi yuko uwerekaniwe gukuraho ibyaha kandi nta cyaha kimurimo. Umuntu wese uguma muri we ntakora ibyaha. Umuntu wese ukora ibyaha ntiyamubonye kandi ntiyamumenye. Arega na Maria Magdalena wari waciriwe uwiteka rwose, kandi icyaha cy'ubusambanyi n'ubundi cyagomba guhanishwa urupfu, ariko igera amaze kugera imbere ya Yesu yahavuye ababariwe ibyaha. Yesu aramubwira ati, "Genda nanjye sinkucire uwiteka." Ukora ibyaha ni uwa Satani, kuko uhereye mbere na mbere Satani akora ibyaha. Ibyo umwana w'Imana yerekaniwe nibi ni ukugira ngo amareho imirimo ya Satani. Abagalatiya ibice bitanu umurongo wa 16 hari amagambo avuga ngo imirimo ya kamere n'imbuto za Mwuka. Ndavuga nti muyoborwe n'Umwuka, kuko ari bwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Kuko kamere irarikira ibyo Mwuka yanga, kandi Mwuka yifuza ibyo kamere yanga, kuko ibyo bihanye nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Ariko niba muyoborwa n'Umwuka, nimuba mugitwarwa n'amategeko. Umurongo wa 19 niwe cyane cyane nashakaga. Haranditswe ngo dore imirimo ya kamere iragaragara niyi: gusambana, gukora ibiteye isoni, iby'isoni nye, no gusenda ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no gutongana, n'ishyari, n'umujinya, n'amahane, no kwitandukanya, no kwirema ibice, no kugomanwa, no gusinda, n'ibiganiro bibi, n'ibindi bisa bityo. Ndababwira hakiri kare nk'uko nabibabwiye kera yuko abakora ibisa bityo batazaraga ubwami bw'Imana. Niyo mpamvu Yohana mu rwambere rwa Yohana ibice bitatu twasomye amagambo avuga ngo ibyo umwana w'Imana yerekaniwe ni ukugira ngo amareho imirimo yose y'umwijima. Mugenzi wanjye, aha ngaha ntago wisanzemo? Oya, nimbese udasambana, wisanze utari umunyamujenya? Wisanze se utari umunyaburakari? Wisanze se utari umurozi? Oya, birondore byose. Ariko rero imbuto za Mwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, ni ukwihangana, ni ukugira neza, ni ingeso nziza, ni ugukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda. Ibimeze bityo ni amategeko abihana. 24 Abakristo Yesu babambanye kamere n'iroba n'irari ryayo. Niba tubeshwaho n'Umwuka, tujye tuyoborwa n'Umwuka, twe kwifata uko tutari, twenderanya kandi tugirana amahari.
mwami wacu atugire neza. Mariko igice cya 11 hari amagambo avuga ngo Yesu agiye Yerusalemu ahetswe n'indogobe. Reka tusome. Bageze bugufi bw'i Yerusalemu bajya i Betifagi ni Betaniya ku musozi wa Elayono, atuma babiri mu bigishwa be arababwira ati: mujye mu kirorero kiri imbere yanyu, mukihagera uwo mwanya muri bubone cyana cy'indogobe kiziritse kitigeze guheka umuntu, mukiziture mukizane. Kandi nihagira umuntu babaza ati: ni iki gitumye mukora mutyo? Mumubwire muti: data buja niho gishaka, nuko mwanya aracyohereza hano. Umurongo wa 4, baragenda basanga icyana cy'indogobe kiziritse ku irembo ku nzira, barakizitura. Bamwe mu bari bahagaze aho barababaza bati: ni iki gitumye muzitura icyana cy'indogobe? Nabo babasubiza nk'uko Yesu yababwiye, barabemerera. Bashorera icyana cy'indogobe bakigeza aho Yesu ari, bagiteguraho imyenda yabo akicaraho. Benshi basasa imyenda yabo mu nzira, abandi baca amashami y'ibiti nayo bayasasa mu nzira. Abamushagaye barangura bati: Hoziyana, hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Yesu agiye Yerusalemu ahetswe n'indogobe. Ndashaka ko aya magambo tuyumva neza. Yesu arangije ngo bageze bugufi bw'i Yerusalemu bajya i Betifagi ni Betaniya ku musozi wa Elayono. Arangije amaze kugera ku musozi wa Elayono, ari ku musozi inshuti zanjye, arangije areba ngo babiri mu bigishwa be, arabatumara bagati: ni mugende mujye mu kirorero, mugende muri bone cyana cy'indogobe, mukiziture mukizane. Ndetse abahereza icyitonderwa, aravuga ati: nta muntu muri bo bibabuze, nuri bubabuze mu bwati data buza ni ugishaka. Yesu yaratanze itangazo. Yesu yari yarambuye amaso ya gihanuzi, areba ko hari icyana cy'indogobe kiziritse ku irembo ndetse ngo hafi y'inzira. Arangije atanga itangazo rikomeye cyane, aravuga ati: nimugende mujye mu kirorero, mugende. Afata babiri mu bigishwa be arabohereza. Nshuti yanjye, nongere nkwibutse ko turi kwiga ikigirwa ngo kubaturwa ni igisubizo gitangwa na Yesu gusa. Arangije babiri mu bigishwa baragenda, koko bagezeyo nuko batanga igisubizo nk'uko Yesu yari yababwiye, kuko Yesu yari yategetse mugenzi wanjye. Mbese Yesu we ntago arategeka? Ntategeka urumva? Nshuti yanjye, mwene data, nubwo waba utazi uko ubaswa uri imbata, ariko niba umaze gusobanukirwa kuri imbata, Yesu yiteguye kukubatura. Aba babiri mu bigishwa Yesu yabwiye ati: nimugende mujye mu kirorero. Nta kindi, ubu ni ubutumwa ndetse ni ugukendwa kwa Kristo ku buryo bubiri. Ikintu tucyumve neza, nta kindi cyabatura umunyabyaha mu bubata bw'icyaha, ndetse nta kindi rwose. Bora nubwo wabaswe n'umutima wa kamere, natangiye mbabwira iby'umuntu wambajije ikibazo, arimo mbwira ngo mbese ko nihannye, nkamaze imyaka 5 narabahawe imbabazi z'Imana, ndetse nkahabwa amasezerano rwose y'imbabazi z'Imana, ariko umunsi wa none nkaba rwose nyibona nkirimbata, nkaba nyibona nkirakara, umwana arakoma nkamutuka. Ibyo bintu nashatse kubyibuza byarananiye, wampiye ihe nama? Nshuti yanjye, nimba urimo kunyumva, utega amatwi wumve. Yesu arangije atuma babiri mu bigishwa be. Navuze ngo ni ugukendwa kwa Kristo. Gukendwa kwa Kristo ntago ari kubiri, ni kumwe, ariko kukigaragaza mu nzira ebyiri. Iyo dusomye ibyanditswe byera mu gitabo cyo kwitegurwa gaheruka, batugaho gukendwa kwa Kristo ni kumwe, ariko kukigaragara mu nzira ebyiri. Hari ugukenduka tubarwaho, hari no gukenduka duhabwa. Ngabo babiri mu bigishwa, abo Yesu yaratumye, mugende, ni ubutumwa bubatura umunyabyaha mu bubata bw'icyaha. Iyo dusoma ibyanditswe byera, batubwira ko ku ntambwe ya mbere gukenduka tubarwaho, uku ni ugutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera, ndetse ni umwenda wa Kristo w'agateganyo. Niyo mpamvu, nshuti yanjye, nta kindi cyatumye ukigira uwo mujinya, ni ikindi cyatumye rwose ukirakara, nta kindi gituma rwose ukishakamo ikizu ukakibura, ni uko ukibyinira mu ntambwe imwe yo gukenduka tubarwaho. Ukenera gukenduka duhabwa ni ikanzu ya Kristo. Uko gukenduka duhabwa, gukenduka tubarwaho, ibyanditswe byera birambwira ngo kwemera umunyabyaha kugera mu ijuru, ariko ntawe yaba umuturage wo mu ijuru, kuko nta mico y'abatahajura arabona.
ugukiranuka tubarwaho kugira manda. Niyo mpamvu wishakamo ikiza ukakibura. Abantu benshi babaye ngonjya gukora ikiza kibi kikananga imbere. Mbese ikiza wakivana hehe kandi ukiri imbata y'ibyaha. Niyo mpamvu ukeneye kwakira gukiranuka kwa Kristo duhabwa. Ukwambere kugomba guta agaciro kukarangiza manda. Ndetse rwose ikibazo kikongera kikavuka. Ndetse rwose ukisanga kumeze nk'aho utigeze wihana. Ukeneye gushyira amavi hasi kugira ngo Yesu akwambike imbaraga. Nta kindi gisubizo kiri kuri Yesu. Niyo mpamvu ngo baragenda basanga icyana cy'indogobe kiziritse ku irembo ku nzira. Reka twibuke neza yuko nta muntu n'umwe ufite uburenganzira wo kubuza icyana cy'indogobe kuzirika, kereka iki cyana cy'indogobe ubwacyo. Nicyo cyafata imyanzuro kuba ati nanze kubaturwa, nge nanze kuziturwa. Ariko ku itegeko rya Yesu nta muntu ubona nubwo hari imbaraga nyinshi cyane ziba zishaka kujya mu icyana cy'indogobe kitaziturwa, ariko hari imbaraga iturwa kuri Yesu yiteguye kuziturwa icyana cy'indogobe, kandi rwose nikibyemera kiraziturwa. Mbese mugenzi wanjye, waba uhagaze mu ruhe rwande? Ese wowe ntago waba umeze nk'uyu muntu? Abantu benshi babaye abanyamujinya, ndetse abantu benshi bahora bavuga amagambo akomeye cyane. Hari abo numvise bafite imigani ivuga ngo ngarega n'ubundi agafuni gahamba kamere gahora ku rutugo. Nawe niko waba umeze nshuti yanjye? Nimba ari kumeze, hoya ntago ari komeze rwose. Hoya ntago agafuni gahamba kamere gahora ku rutugo. Oya dukeneye kukajugunya rwose. Kubaturwa ni igisubizo gitangwa na Yesu gusa. Reka nkubwira yuko nyuma yo kuziturwa hari igikorwa gitangaje gikomeye cyane kiba kigomba gukorwa. Icya mbere, benshi ngo basasa imyenda yabo mu nzira. Reka sinakubwira amashami y'ibiti baraca, bagenda barima ngo Hoziyana, Hoziyana, hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Nshuti yanjye, nimbe wibonye yuko waba warimbata, ndetse rwose ukaba umaze mu gihe kinini cyane warabazwe, ndetse rwose Satani yarakuzirikishije iminyururu ye, ariko Yesu yiteguye kukuzitura. Niyo mpamvu Yesu yiteguye gutuma babiri mu bigishwa be, kandi rwose barahava bakuzituye. Rero nawe ubemerere nturwane, kuko nta handi haboneka ubushobozi ni kuri Yesu, nta handi haboneka ubufasha ni kuri Yesu. Tukira aha ngaha, reka turebe mu gitabo cy'Uwifuzwa Ibihe Byose kuri page 315, igice cya 51. Uwo wari umucyo w'ukuri umurikira umuntu wese uri ku isi. Isi yagize abigisha benshi, abantu bafite ubwenge buhambaye kandi babashakashatsi bakomeye, abantu bavuze amagambo yakangwa ibitekerezo by'abantu maze bikageza benshi ku bumenyi busesuye, ndetse aba bantu bahawe icyubahiro nk'abayobozi n'abagiriye akamaro ubwoko bwabo. Nyamara hari ubasumba bose, icyakora abamwemeye bose bakizeye izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Uherekera kose nta muntu wigeze kubona Imana, ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cya se niwe wayimenyekanishije. Aya magambo aboneka muri Yohana igice cya 2:12 ndetse n'umurongo wa 18. Dushobora kumenya ibisekuruza by'abigisha bakomeye babaye ku isi, tukageza aho amateka y'umuntu agera. Nyamara umucyo Yesu Kristo yabayeho mbere yabo bose, nk'uko kwezi n'inyenyeri biri mu kirere bimurikira umucyo bikomora ku izuba, ni nako n'abigisha bakomeye b'iyi si bamurikira imirasire ya zuba ryo gukiranuka iyo inyigisho zabo ari ukuri. Buri gitekerezo cyose n'amagambo yose y'ubwenge bikomoka ku mucyo w'isi. Muri iyi minsi twumva byinshi ku bumenyi buhanitse, nyamara ubumenyi buhanitse nyakuri ni ubutangwa nawe uhishwemo ubutunzi bwose bw'ubwenge no kumenya. Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Yesu yaravuze ati, "Unkurikira ntazagenda mu mwijima nato, ahubwo azaba afite umucyo w'ubugingo." Yego, tujye kuri page 316.
ubwo bamubazaga bati urinde aba n'abafarisayo nubwo cyigisho tutakize cyose muzakige n'ikigero gikomeye cyane igihe bari barimo kumugisha impaka mu buryo bukomeye cyane ndetse harimo kubabwira ati rwose muzamenya ukuri kandi kuri no kuzaba batura ndetse bari bimbaza ibibazo bikomeye cyane ngo mbese uvuge iki ko tuzaba baturwa ko tutigiye tubimbata y'umuntu wari we wese niyo mpamvu batangiye batubwira ngo mu bari bamutegeye amatwi benshi bari bamwizeye maze arababwira ati nimuguma mu ijambo ryanjye muri abigishwa banjye nyakuri namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batu aya magambo yakomerekeje abafarisayo ntibumvaga uburyo bishoboka ko ishyanga ryabo ryaba ryarabaye mu buretwa bw'igihe kirekire bityo bavugana uburakari bati ko turi urubyaro rwa Aburahamu akaba ntabwo twigeze na hato kuba imbata z'umuntu wese none ubugiye iki ko tuzabaturwa cyari ikibazo gikomeye cyane bari barimo bibaza ngo mbese ubugiye iki ko tuzabaturwa ko turi urubyaro rwa Aburahamu Yesu yitegereje abo bantu babaswe n'uburyarya kandi intekerezo zabo zuzuye kwitura abandi nabi maze abasubiza babaye ati nukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha nk'uko tubisoma muri Yohana 14:34 bari bari mu bubata busumba ubundi bagengwa n'umwuka w'ikibi aya magambo arababaje cyane arababaje cyane uburyo cy'abantu rwose batazi yuko rwose ari imbata z'ibyaha batazi ko ari abakozi ba Satani ndetse rwose ngo bari bari mu bubata bukomeye cyane kuko ngo bagengwaga n'umwuka w'ikibi bagengwaga n'umwuka wa Satani ariko bo bari bakitwa ko ari abana ba Aburahamu niyo mpamvu twatangiye tuvuga amagambo akomeye cyane impamvu hari abantu benshi batajya basobanukirwa n'ikibazo bafite cy'icyaha nuko hari amazina menshi bagiye bitwa bamwe bakitwa ngo ni abana ba Aburahamu abandi bakitwa ngo ni abana b'itorero abandi bakitwa ngo ni abakurambere b'itorero abandi bakitwa ba Mukristo abandi bakitwa bakibaki ibyo ngibyo byagiye bituma abantu batasobanukirwa n'ikibazo abantu bafite ariko reka mbabwire yuko ikibazo ni iki ikintu gikomeye cyane kigaragaye ahangaha ngo bari bari mu bubata busumba ubundi bagengwa n'umwuka w'ikibi umuntu wanga kwiyegurira imana aba agengwa n'indi mbaraga niko handitswe ntabwo yigenga ubwe ashobora kwibwira ko afite umudendezo nyamara abari mu bubata bukomeye ntashobora kubona uburyo ukuri ari kwiza kubera ko intekerezo ze zigengwa na Satani mu gihe yishuka ko akurikiza iby'umutima we wo gushyira mu gaciro umubwira aba yumvira ubushake bw'umutware w'umwijima Kristo yazanywe no guca ingoyi z'uburetwa bw'icyaha mu muntu nuko umwana n'aba batura muzamubatuwe by'ukuri ngicyo icyo Kristo cyamuzanye n'uguca ingoyi z'icyaha mu muntu nubwo twabaswe n'ibyaha mugenzi wanjye nabwo ngo ni wisanga hari umwanya uhagazemo ureka kwiyemera wishyira mu wundi mwanya ureka kwigira umukiso ureka kwigira ukutari ahubwo uyamanikire Yesu kuko mu Yesu niwe hari imbaraga Yesu yaje kugira ngo amare imirimo yose y'umwijima kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambata ubata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu Abaroma 8:2 ndakwifuriza nshuti yanjye kugira ngo ubuhanya nawe bube ubwawe Pawulo arimo kuvuga amagambo akomeye cyane ngo kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambata ubata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu nshuti yanjye urashaka kubaturwa mu murimo wo gucungura umuntu nta gahato kabamo nta yindi mbaraga yo hanze ikoreshwa ku bw'imbaraga ya Mwuka w'Imana umuntu afite umudendezo wo guhitamo uwo azakorera ni amahitamo nshuti yanjye ufite amahitamo yo guhitamo umuntu uzakorera mbese urahitamo gukorera Yesu cyangwa uhitamo gukorera Satani mbese urahitamo kuguma mu rugo rwa bwa Satani cyangwa urahitamo kwegera Yesu kugira ngo akubature kuko imbaraga y'umwuka w'Imana umuntu afite umudendezo wo guhitamo uwo azakorera mu mpinduka zibaho iyo umuntu yiyeguriye Kristo harimo kumva ku rwego rutagereranywa ko afite umudendezo kwirukana icyaha ni igikorwa cy'umuntu ubwe nta wundi wakigukorera icyakora ubufasha butangwa na Yesu ntago wakishakamo imbaraga ngo zibone kigakuyamanukira Yesu
nibyo kuri ko twe ubwacu tudafite imbaraga zo kwigobotora mu butware bwa Satani. Nyamara iyo twifuza kuvanwa mu bubata bw'icyaha, maze muri ubwo bukene bwacu ukomeye tugatakamba ngo duhabwe imbaraga tudafite kandi turenze imbaraga z'umutima, zuzuzwamo imbaraga za Mwuka Muziranenge, maze umutima ukumvira amabwiriza uhabwa mu gusohoza ubushake bw'Imana. Imana yacu itugirire neza. Ni ukuri imbaraga ziri muri Yesu, ni ukuri ubufasha bwose bwatubatura buri muri Yesu, ni ukuri wikirenganya umaze kwibona aho uhagaze, ntabwo rwose wakibonamo imbaraga yagukiza icyaha, ntabwo rwose wakibonamo imbaraga yakubatura usibye kureba kuri Yesu. Niho hari imbaraga. Imana rero ikugire neza mu izina rya Yesu. Reka turebe muri gitabo cy'Abahanuzi n'Abami, turimo kugana ku musozo. Hari amagambo avuga ngo mu gihe cy'umwamikazi Esteri. Mu gihe cy'umwamikazi Esteri, igihe ni igihe Abayuda bari bamaze imyaka myinshi cyane bari i Babuloni, bari barajyanyweyo n'amaboko akomeye cyane y'umwanzi w'Abisiraheli, ariko bitewe n'uburangare bwabo, bitewe no kutumvira amategeko y'Imana, ibyo bituma bavanwa iwabo i Yerusalemu, bajyanwa i Babuloni. Igihe bageragayo rero, inyuma yaho mu bwo gutakamba kwabo, Imana iza gutanga ubufasha. Ariko iyo dusoma ibyanditswe byera, batubwira yuko nubwo Imana yatanze ubufasha, igatanga ubutabazi yuko bagomba kuvanwa i Babuloni, ariko abantu benshi umubare mwinshi barabyanze, banga kubaturwa. Reka twumva n'amagambo. Bitewe n'ubuntu bagiriwe na Kuro, abari baravukiye mu bunyage bageraga ku bihumbi hafi 50, bari baraboneye icyanzu ku itegeko ryabemereraga gusubira iwabo. Nyamara abo ubageranyije n'abandi bihumbi byinshi bari barateranyirijwe mu ntara zose z'ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi, bari basigaye bake cyane. Umubare munini w'Abisiraheli bari barahisemo kwigumira mu gihugu bari bajyanywemo ari abanyagano, aho guca mu miruho y'urugendo rubagarura iwabo niyo kongera kubaka imijyi n'ingo byabo byari byarabaye umusaka. Ngicyo ikintu cyatumye badasubira batava mu bunyage, bari barebye kongera kugira ngo bongere basubire mu miruho, bongere bagende urugendo rurerure cyane basubire iwabo i Yerusalemu. Ariko reka bange kujyayo, ntago bari bazi ibyiza by'i Yerusalemu, kuko abantu umubare munini cyane wanyu bari baravukiye mu bunyage. Ubwo rero rwose gutekereza ibyo gusubira iwabo bitewe n'urugendo bagombaga kugenda, barabyumvishe barabitekereza, bumva birabagwe cyane, bahitamo kwigumira mu bunyage. Hashije indi myaka itari mike, ubwo itegeko rya kabiri ryari ryiza kuri bo nk'irya mbere, ryatangwaga na Dariyo umwami wategekaga muri icyo gihe. Uko niko Imana mu mbabazi zayo yahaye Abayuda andi mahirwe bari mu gihugu cy'Abamedi n'Abaperesi, kugira ngo bagaruke mu gihugu cy'abasekuruza wabo. Niyo mpamvu nshuti mugenzi wanjye, nubwo waba warabanye amahirwe inshuro nyinshi cyane rwose ukayakerensa, ariko Imana yongeye gutanga andi mahirwe kugira ngo uyu munsi niwumve ijwi ryayo niwinangire umutima. Nubwo Abayuda bari barahawe amahirwe akomeye cyane, ndetse rwose bakanga kuva mu bunyage bari babayemo imyaka myinshi cyane, ariko mwijuru bongeye batanga andi mahirwe kugira ngo basubire iwabo i Yerusalemu. Mbese w'aya mahirwe witeguye kuyakira? Mbese w'aya mahirwe witeguye rwose kuyakoresha? Iteka yabonye mbere ibihe bishishana byari kuzakurikiraho mu gihe cy'ingoma y'umwami Asuwerusi, avugwa mu gitabo cya Esteri, maze ntiyatuma mu mitima y'abantu bari ku butegetsi habamo impinduka gusa, ahubwo inatera Zekariya kwinginga abajyanywe ari abanyagano kugaruka iwabo. Tugere hakurya ku murongo ku gice kuri paji 37, ahari amagambo akomeye cyane. Iki gishyo mundabararya kugira ngo muzakige mu Bahanuzi n'Abami. Igihe cy'umwamikazi Esteri ni ikigisho gikomeye cyane, kitwereka ubyo ki Abayuda nubwo bayamaze imyaka myinshi cyane i Babuloni, ariko mu gihe hamaze gutanga itangazo, ndetse rwose iteka ryamaze gucibwa yuko Abayuda bagomba kwicwa, ndetse impambo rwose zari zamaze kumanikwa, ndetse rwose bari bagiye gushirira ku icumu bose, nuko iryo tangazo rimaze kugera mu matwi ya Esteri aritangarijwe na Mordekayi, nuko Mordekayi amubwira amagambo akomeye cyane. Nuko Esteri nawe ariyemeza rwatumva rwose, noneho genda nawe utegeka Abayuda bose bari ishushani, mwiyirize ubusa iminsi itatu, nanjye nge n'abaja banjye natwe tugiye kugenza dutyo. Ahari Imana yaducira akanzu. Niyo mpamvu
igihe Imana yatangaga itangazo, igihe Esteri yamaze kwiyemeza akajya imbere y'umwami, ndababwira ukuri yuko nubwo byari ibintu bidasanzwe, kuko iteka rwose ryari ryamaze gucibwa yuko abayuda bagomba kumarirwa ku mpambo, kandi mwibuka yuko itegeko ry'abamedi n'abapesi ntabwo ryavuguruzwaga, ariko kubera Imana ryaravugurujwe, Imana irarihagarika, abayuda barakira. Niyo mpamvu nshuti yanjye, nubwo turi mu isaha ikomeye cyane, tukaba turi mu isaha ya nyuma rwose, byanditswe byari bitwa kwiheruka andi masaha yose, nagira nkubwire yuko Yesu akice kunimbabaze. Birashoboka cyane yuko rwose muri isaha nubwo wakerewe, ariko uyu munsi numva ijwi ry'Imana niwinangira umutima. Yesu akice kunimbabaze kugira ngo akugire neza. Abayuda bahawe amahirwe yo kugira ngo bave ibaburoni banga kuvayo, Imana ibagenera andi mahirwe akomeye cyane kugira ngo bongere bakurweyo. Ayo mahirwe najya nkubwira yuko ko amahirwe yakabiri agarutse, abantu benshi bari bamasobonge ku mubare w'ibaburoni, bavuye ibaburoni basubira iwabo Buyuda. Mbese wowe uyu munsi witeguye kwegera intebe y'ubuntu igihe Yesu akiciye kunemba wazi kugira ngo Yesu akubature? Reka tugana ku musozo dusome Yohana ibice 6 umurongo wa 35. Hari amagambo avuga ngo Yesu arababwira ati, ninjye mutsima w'ubugingo, uzahonde ntazasonza na hato, n'unyizera ntabwo azagira inyota na hato. Ni amagambo akomeye cyane. Yesu aravuga ati, ninjye mutsima w'ubugingo. Yesu niwe mutsima w'ubugingo nshuti yanjye. Ariko nababwiye yuko mwambonye nyamara ntimwizera. Uwo Data yampaye wese aza aho ndi, kandi uza aho ndi sinzamwirukana na hato, kuko ntavanywe mu ijuru no gukora ibyo nishakiye, ahubwo nazanywe no gukora ibyo uwantumye ashaka. Yesu yavanywe mu ijuru no gukora ibyo uwamutumye ashaka, nta kindi ni ukunga umunyabyaha n'Imana. Ngiki kintu cyavanye Yesu mu ijuru? Ni ukugira ngo nyine kuduhuza n'Imana, ni ukugira ngo binyuze ku musaraba, binyuze mu maraso ya Yesu, umunyabyaha yongeye yungwe na Data. Kandi ibyo wanyu ashaka nibi, ni ukugira ngo mu byo yampaye byose ntagira na kimwe nzimiza, ahubwo ngo nzakizure ku munsi w'imperuka. 40. Kuko icyo Data ashaka ari iki? Ni ukugira ngo umuntu wese witegereza umwana akamwizera ahabwe ubugingo buhoraho, nanjye nzamuzura ku munsi w'imperuka. Mana yacu itugire neza. Izere uyu munsi Yesu yiteguye kukubatura. Nubwo twatangiye tugaragaza ibyanditswe byera bitwereka ububata tubayemo, ndetse rimwe na rimwe rwose abantu bakaba batabwiyiziho, ariko uyu munsi wa none nimba umaze kwibona ko nawe uri imbata, wegera intebe y'ubuntu bwa Yesu yiteguye kukubatura. Reka Imana yacu itugire neza, kugira ngo rwose akugirire imbabazi z'ibyaha byawe. Ibyo nibyo ngusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Turagushimye cyane Data mwiza, uhabwe icyubahiro. Tugushimiye cyane uburyo kiwabanye natwe muri iki cyigisho gitambutse. Turakwinginga cyane mwami, kugira ngo ubwoko bwawe ubugenderere, imitima yabo yemeze, kugira ngo umugambi w'inama y'agakiza mwami uhishurirwe imitima yabo. Tubonye uburyo kitwabaswe n'ibyaha, tubonye rwose ndetse uburyo rwose tutabasha kubyivanamo, twabonye yuko muri wowe ariho hari imbaraga. Rero ugendere imitima y'ubwoko bwawe kugira ngo uyibature, uhabwe icyubahiro. Ugumeze kutugira neza muri byose mu izina rya Yesu.